hari tweet nakoze mvugira abaturage bo mu Gishwati kiranyamaswa barayibonye ibyo bisubizo byose turi kubona ni tweet nanditse kuko cyari kimaze iminsi ngiye ntabizi aho umuntu ambwiriye ndakimenya kuko byabanje kandi hatari muri bigogwe noneho ngiye sinabimenya nsakubwira n'abantu ko iyo hirya hari ahantu inyamaswa irya inka so ndabaza bampa amafoto uratabaza ndatabaza ubutabazi bugera ko aho nshaka ko bugera abantu barafashwa kugeza uyu munsi nshima n'ubuyobozi bwacu kuko bwanyumvise ejo bundi aha nkurikira ndeba social media kenshi za kubona umuturage abaturage batakamba kuri social media bavuga inyamaswa zaba Maria matungo abantu baravuze bati inyamaswa ngo yakunze guhururiza irya inyana irya imitavu bati ko turuza ari gatoya aka niho kayibashirizaga ziranyana Okay. Ira nyamaswa ntago nzi neza ijana kuri ndi ko ariyo yonyine gusa nyine iri mu muzabashoye gusanga aho ngaho inyana yari yapfiriye ihagarutse abantu bakeka ko nayo irimo kuko ni nyamaswa itunzwe n'inyama yazo ndira nyamaswa ni bwoko ki ni imbwebwe imbwebwe yego so ntabwirisha rero irimo ariko ntabwo ari yonyine kuko nyuma yaho hari indi nyana yariwe kandi na n'uyu munsi abantu bagiye abantu baje kudutabara harimo ingabo z'igihugu na polisi na RDB baje kudutabara ntabwo bari bataha baracyareba ukuntu bafata izindi bifashishije ya mitego ya RDB kugira ngo nyine babashe gufata izo nyamaswa bazijyane mu mashyamba zagenewe kubamo kuko hari ntago ari ishyamba ry'inyamaswa z'inkazi icyo kintu uzanyemo cyo kuzisubiza kuzifata bakazisubiza mu mashyamba iriya ko yapfuye se iriya nyamaswa yaguye mu cyuho bibonye fata telefone abayobozi bamwe mera kuba umutekano baza abapolisi ibi bintu murabizi mwabibonye ahantu murahaba murakurikira bati twabibonye ibi byanditswe n'igihe bimaze n'amatungo y'abaturage amaze kwicwa n'izo nyamaswa murabizi mwari mubizi icyo gihe cyose rwose nta soni ntaki bambwira ko bari babizi umuyobozi telefoni wese akambwira ko bari babizi ndababaza mwari mubizi habaye iki mwakoze iki ubwo bagatangira noneho bakambwira ko bagiye kubikora urumva nawe icyo kibazo nabajije kibazo nabajije ni ukuvuga ngo mumaze igihe mubizi mwakoze iki ntabwo nkubajije ngo mugiye gukora iki nakubajije ngo mwakoze iki cyangwa mwabujijwe n'iki kugira icyo mukora barambwira ngo icyo kibazo bakizi mu 2019 guhera uwo mwaka maze gupfa amatungo arenze 50 inyana z'inka matungo y'abantu bafite guhera muri 2019 ubwo abayobozi nk'ubwo iyo ndwara ibiri mu bayobozi umuntu ayivura ate ni iyihe mwiyumva mute kandi ko bigenda bikagera kuri buri wese uri hano wicaye hano n'abandi badahari nguvuga se ko nta muyobozi uzi cyangwa ugera muri Nyabihu
kuba abayobozi cyangwa bajyayo ariko bakajyanwayo n'ibindi bitari ukureba ibiri muri Nyabihu ibibazo byo gukemura bihari guhera 2019 ubwo navuga n'ibindi byinshi bijya biza muri social media nkabaza bakavuga bijyanye n'ubuzima bijyanye n'uburezi bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi ubwo nkabaza aba ministre ariko bite ibi mwarimu bizi ibisubizo mbona unambwiye ngo urabizi ariko ntacyo bikorera wabimenye iki se cyangwa ubereye iki kuba ministre uvuze ngo ntubizi nabyo yakwibaza ministre uba hangaha cyangwa undi muyobozi uraha utamenya ibintu biri mu gihugu bigirira nabo abaturage ubundi wamaze iki abiriyeho iki naya kugira ngo wenda urareba nk'iyi indwara ya COVID yaciye ibintu yatumye twambara upfukamunwa ibibuza kuba bwambara ku maso naya kuvuga ngo ntabwo babona ariko nayo ifite icyo yadusigiye nibura dupfuka umunwa gusa ubundi ntabwo dupfuka ntidupfuka amaso ntidupfuka amatwi twari dukwiriye kuba tubona twari dukwiye kuba twumva ariko ngira ngo impamvu ni uko masike zipfuka ahantu umukoresha cyane hatagira n'ikivamo abantu baravuga cyane gusa kurusha gukora ngira ngo nayo yatugiriye neza dupfuka iminwa ngo wenda turebe ko barebe ko twakoresha amatwi cyangwa amaso abayobozi rero kuza hano gusa tukajya muri ceremony tuka barahiza abantu tukajya nyine ni nk'uko babyita ngo ni umugenzo ni umugenzo kuko ukuza mukarahira mugafata idarapo mukisohokera ariko abantu gukora ibijyanye n'ibyo barahiriye ni ikibazo dukwiye kugisuzuma cyangwa nibura tujye dushyiraho abantu gusa turangiye kuri radiyo no kuri televisheni abantu bitahire aho kuza hano gushuka abantu gusa kurahirira ibyo uzi utazakora nta kamaro byaba bifite amaherezo ngira ngo nzabasaba tujye twirirwa turahira shyiraho abantu kora itangazo ku maradiyo twitahire twese two guta igihe cy'abantu no kuza kubashuka abantu barahira ibyo batazakora barahirira ibyo reka mbe mbeshyize iruhande nagira ngo mbonereho umwanya mbagezeho ibintu bimwe tutagiye tubonera umwanya wo kuganira uruhame nk'uko cyangwa kuganirira inteko ibikwiye kubigezwaho ku buryo bw'umwihariko kandi ndetse ku mugaragaro n'abaturage bakabikurikira ni ibikorwa by'u Rwanda reka mpere hanze y'igihugu cyacu ndaza kugaruka ku byo mu gihugu
imbere dukora cyangwa dukuriye kuba dukora nano ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuruda reka mbabwire nti mufite internet ni musure insinzi tv musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungura ubumenyi nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo makuru meza komeza abagereho insinzi tv isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.